n'abaturage bo mu murenge wa Kigarama mu kagari ka Kigarama mu mudugudu wa Byimana santerezwe nk'iyo mu Kanogo bavuga ko babangamiwe n'abanyerondo baza bakabiyenzaho bagira icyo babasaba batagira icyo babahereza bagahita babatwara ku kagari aho bahita babashyiraho dosiye batanazaho zaturutse ngo bagahita babohereza muri gereza Gikondo. Ibi baviramo cyane cyane nk'urubyiruko guhita bacikiza amashuri. Aba baturage umva uko babitangarije BTN TV ni bo wema kuvuga ko ubuyobozi n'ubutagira icyo bukora ngo nabo bagiye kuzajya birwanaho kimwe nuko hari kuvuga ngo abayobozi bakubiswe nuko natwe biturambiye ahubwo tugiye gushakisha izindi mbaraga zirenze natwe tuzajya tubahonda igihe kiri ngombwa ntabwo bajya ngo ntiturye tuzajya natwe tubahonda bakujyanye bakugije ku kagari bagushyira dosiye bashaka maze bamara kwigushyiraho bahita bakujyana kwa kabuga kamaramo amezi atatu nta karengane gakomeye cyane badukora nkatwe nk'urubyiruko ngo tugiye kwengana agacupa tujye guhabagura iposho mwaza nk'inywera urwagwa bakamfata bamfata sangaye saa tatu ninge bakaza abanyarwanda bakaduhuragura ubu natwe tugiye tubahana tukabakubita umva ntabwo nzongera no kuvuga turakomanda ubucakare yazize iki rero bose abantu baza nta n'inifomu banambaye bakaza bagafata umuntu bakajyana basanga ucuruza utuntu ngo bakabufata bakajugunya bose tuzabaho ni ukugira ngo abo banyerondo bavuga ngo ni abanyerondo ntabaje yambaye iniforomo ngo tumenye ngo ni umunyerondo aratuma kaza kubita umuntu kandi ntacyawufite. Icyifuzo cy'aba baturage baganjemo urubyiruko bavuga ko bagakwiye kuba bahabwa ubutabera ndetse n'uburenganzira nabo kugira ngo bajye babasha kuba bagira ijambo ngo dore ko umunyerondo iyo abagezeho aza yambaye sivile nta n'umwenda umuranga aba yambaye agahita amufata akamuhutaza ibyo bafata ko nta gaciro baba bahawe na bano banyerondo. Icyo dusaba ni ukugira ngo natwe muturenganure tujye tumenya ikintu tuzira ni ukuturengana ko turabona tugahabuka tukirukanka igihe wanakwiruka ukagwa mu mukingo ubaza kubera kubatinya ahubwo bari abantu bazabakureho batora abandi bazima bahindure nibahindure bafate umwanzuro. Ku murongo wa telefone twaganiriye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kigarama avuga ko iki kibazo batari bakizi abazajya bahura n'ikibazo nk'icyo ngicyo bagahita bagishyikiriza ubuyobozi kugira ngo bugikurikirane uwaguye muri iryo kosa ngabe yabasha guhanwa. Hari ubuyobozi buhari ni ukuvuga ngo iyo niba hari abanyerondo bashobora kubahohotera bagomba kubwira ubuyobozi natwe tukagira gute tugafata iya mbere tukajya kureba ibyo bintu ngo twari twabona umuturage uza kuturegera ngo abanyerondo bamukubite. Njye ndi Imana Ishimwe Pierre BTN TV Rwanda mu Kanogo. Aba baturage baravuga ko ubuvumo bufatwa nk'ahantu nyaburanga hasurwa n'abamukerarugendo ariko ngo hari abantu bitwikira ijoro bakaza kumena imyanda muri ubwo buvumo ibyo ngo akaba ari ibikorwa bikwiye kwamaganirwa kure kubera ko biteza umwanda ndetse akaba ari no kwangiza ibidukikije. Uretse kuba imyanda imenwa muri ubwo buvumo ishobora kubangamira abahakorera ubukerarugendo ngo binabangamira n'abahatuye kuko iyo myanda ishobora kubateza uburwayi. Ubundi ikivumo ni ikintu cyiza ikivumo ntabwo gikwiye kwangirizwa. Kiriya kirane ikintu kirimo gikorora amadovize yo hirya zikomeze ibyo bintu aje kubireba aje kwirebera ziko hari ibintu biri gurote hari yaje gufotora agafotora ibyo ibyo bari byo mwa ntazo bwanze hari genzagamo nkabona birambangamiye iratubangamiye kubera ari umwanda kubera bamenamo imyanda ibisimba bikabizana bikagenda biri kubitama hano mu mbuga ikibazo nk'ubipambe nk'ubingoni ikifashe ikijana hano hejuru ikagita hano nko kunza none se pambe si umwanda so ko ageze ubonye atari umwanda umwana yafashe nk'igipamba akakibona agira ngo ni ikintu agiye gukinisha agasanga ararumanyaguje si umwanda si. Aba baturage barasaba ko hashyirwaho ingamba zihariye zo kubungabunga no gucunga umutekano w'ubwo buvumo kugira ngo budakomeza kwangizwa n'abaza kubumenamo imyanda ariko kiracateza consequences zitandukanye tofauti. Ikivumo ntari ngombwa ahubwo bakagombye kugira ikintu cyabyo bakamenya ikibazo cyabyo aho bizaba wenda bakazagira aho bazabigenera nuko bakorera isuku bakora mwako dusantire bose mukabategeka abantu baze baramenamo ahubwo bashyireho umurinzi ubwo bazabona bamufate sibyo ra. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musanze Tuyisenge Vedaste aravuga ko bagiye guhagurukira iki kibazo no kugenzura abantu bose badafite uburyo bwo gukusanya imyanda iva mu ngo zabo cyangwa se aho bakorera hanyuma hashyirwaho ingamba n'ibihano ku wari wese wafatwa amena imyanda muri ubwo buvumo kuko ngo ari ukwangiza ibidukikije no guteza umwanda ahantu nyaburanga.
turi buze kubigenzura dusanze ari byo urumva koko abari kwangiza ibidukikije twashyiraho ingamba bafashwe bakaba banabihanirwa ariko ibidukikijwe bikabungabunga ni ikibazo ariko muri rusange habaho amakoperative ashinzwe gutwara imyanda icyo biba bidufashije ni uko tureba tukavuga tuti ni bande badafitaho bamenye imyanda uko niba hari kampani zishinzwe isuku ziza gutwara imyanda umuntu uramutse atayirimo ngo niba abandi bitwikira ijoro bakaba bajya kumena imyanda aho bidakwiriye kubimenwa bitewe n'uko wenda bada cyangwa se ugasanga nta ngarani bafite ubanza tukagenzura tukareba koko turage bacu baturiye iyo santire bose bafite ingarani abatazifite se bari muri ya koperative mfitanye amasezerano na koperative itwara imyanda kugira ngo izo nizo ngamba nk'ubuyobozi turi bukurikirane kugira ngo twongere tubishishikarize abaturage kandi tunabibutsa akamaro ko kurengera ibidukikije kubera ko usanga imyanda y'ubwoko bwose ibora ndetse n'itabura byose bimenwa muri ubwo buvumo aha ni haba abaturage bahera basaba ko iki kibazo cyahagurukirwa naho ubundi ngo bikomeje bityo byazateza ingaruka zikomeye haba ku bahaturiye n'abaza kuhasura ndetse n'ibidukikije bikaba byakomeza kwangirika Gaston Irembere BTN TV abana barwaraga inzoka bagiraga inzoka yo guhitwa cyane kubera yuko nyine ari umuntu uko wateraga abana kuba babyimba kubyimba nyine kubera inzoka akaba bahitwa ibi aba baturage bo mu Murenge wa Cyanza rweba bigarukaho bagaragaza ko benshi muri bo usanga batagira ubwiherero ubuzima ariho bagaragaza ko byabagezeho ingaruka z'indwara zituruka ku mwanda wo mu bwiherero nk'uko babivuga mbere nakoreshaga umusarani w'ibiti nta mbese ntabwo wari uhomye wari ufite imyanya ku buryo ibyo hasi byazamukaga ku buryo wabyagera hejuru cyane twagiraga imbogamizi y'imvura yabaga iguye imvura yagwaga nyine imvura yagwagamo ku buryo ibyo hejuru byazamukaga bigatera umwanda hejuru kandi dufite ingaruka nyinshi cyane cya mbere habagaho kununuka kubera ko ibyo hasi byabaga byazamutse umunuko warabonekaga ari mu nzu cyangwa se ku mago n'abatambuka bakumva umunuko ko wabonetse ikindi n'amasazi yarazaga nyine akaba yavamo akajya mu nzu ku masafuriya cyangwa se ku masahani washyize ku gatanda muzi ka gatanda kabamo abana barwaraga inzoka bagiraga inzoka yo guhitwa cyane kubera yuko nyine ari umuntu uko wateraga abana kuba babyimba kubyimba nyine kubera inzoka bakaba bahitwa ubushobozi bwari buke twari dufite uburwayi butandukanye muri uyu mudugudu urabona ko abana bacu twebwe kubera ko ubwiherero twari dufite bwari bumeze nabi amasazi gatuma kuri ubwo bwiherero gakaga ku bintu bikabaho bidufasha ko turwara inzoka nyuma yo kugaragaza zimwe mu mbogamizi zirimo ko aha batuye hagaragara amakoro atabakundira gucukura ubwiherero burebure nyuma baje kubakirwa ubwiherero bwanabafashije kwirinda zimwe muri izo ndwara bahuraga nazo indwara zaragabanutse zashizeho indwara zashizeho kubera ko muzi yuko iyo ibyo hasi byazamukaga cyane no kuba abana bajyamo batambaye inkweto bakandagiraga inyo byazamukaga yarabikandagiraga ku buryo umwanda rero wari urimo cyane n'uburwayi bugahita bufata ntago rero ubu ngubu abana bakirwaragurika ntago mfite abana barwaragurika ikindi cya kabiri isuku yarabonetse byanarwanyije n'indwara abana ntago bari bakirwaye iby'inzoka ku buryo mbese guhora kwa muganga by'inzoka ntabyongeye kubamo ikindi ni uko twakoreshaga iby'ibyatsi ubu dukoresha amazi ibyo ngibyo nasanze ari ikintu cyiza cyane badukoreye ku buryo mbese bigaragara neza imisarani ya mbere ndasuku yari ifite ariko ino misarani ngiye nafata n'ibiryo ngajyaga n'ubugari ngajya ngahaga ni ukuri kw'imana najya ngihagira none kandi nta mwanda urimo uri kumva biri kunuka ariko ibya mbere byatunukiraga watwituma bikazamuka ariko kanukanya ntabwo wituma ngo bize umara kubikora uko dushyiramo amazi bikimanukira ibyo byo hambere se byabagiragaho zingaruka waritumaga bigatarukira ku kimuno niba wampaye ikabutu kuri izi mbogamizi kandi Ishimwe Pacifique umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage avuga ko muri uyu mwaka hari gahunda yo kubakira abaturage bagorwaga no kwibakira ubwiherero birumvikana igihe cyose umuturage adafite ubwiherero havuka ibibazo byinshi bijyanye n'indwara
ziterwa nyine n'umwanda twavuga za korera n'ibindi ariko nanone nkuko nabitangiye mbivuga bikagira uruhare runini mu kuzamura igwingira cyangwa se imirire mibi ku bana. Ubundi muri uyu mwaka duteganya kubakira umuntu wese udafite ubushobozi bwo kwiyubakira ubwiherero. Twari twarashoboye kubarura abagera ku 1621 muri uyu mwaka ari nabo bari muri gahunda y'imihigo yacu. Dufite rero imikoranire myiza n'abafatanyabikorwa bacu hari abo twamaze kubakira ubu ngubu bagera kuri 800 ariko abasigaye nabo dufitanye imikoranire na AAA nayo ku nkunga ya UNICEF ku buryo ubwiherero bwose busigaye duteganya ko mu mpera z'ukwezi kwa kabiri buzaba bwamaze kubakwa. Ubu ngubu ikiri gukorwa ni ugucukura imyobo nk'uruhare rw'umuturage ndetse n'imiganda ndetse no kugaragaza icyo umuturage ubwe yakwishoborera. Chimimana Radisilas ni umukozi mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC agaragaza ko indwara z'inzoka zo mu nda zituruka ku mwanda muri rusange ziri mu bantu bakuru bishingiye ku bushakashatsi bwakozwe. Rusange mu rwego rw'igihugu hari ubushakashatsi buherutse gukorwa bwanatugaragarije uko imibare ihagaze ari nayo tugenda kugira ngo dukore igenamigambi byo kurwanya izo ndwara. Hari izo bita za runwa, za munyunyusi, za mugugunyi, cyangwa se bita za scaris, za ankylostome, za tenia n'izo. Muri rusange indwara zo mu nda kuri muri rusange ubushakashatsi buhari zigera kuri 41% mu rwego rw'igihugu. Ariko imibare umubare ukaba iri hejuru mu bantu bakuru kuko bafite 48%. Akomeza agaragaza ko umuti w'iki kibazo muri rusange ari ukugira isuku ndetse naho utuye kugira ngo ukumire ibyago byo kwirinda izo ndwara zituruka ku mwanda. Janvier Kamanzi, BTN TV, Karere ka Rubavu, Umurengerazuba bw'u Rwanda.